Amahoro y'Imana abateze amatwi cyangwa bakurikira Rugigana Kiyonga official. Uyu ni wa mwanya mwiza mbagezaho cyangwa se mbasomera imwe mu migani yakunzwe cyane kandi yifashishwaga mu mashuri mu gusoma ikinyarwanda cyane cyane ku bana bakiri bato mu mashuri abanza. Umugani ngiye kubagezaho uyu munsi ni umugani wa Bakame, inzovu, impyisi, injangwe, ingwe n'imbwebwe. Kera urukwavu rwatumiye inzovu rutereka inzoga biranywa, maze bigejeje hagati bakamibwira inzovu iti, haguruka tujye gusimbuka urukiramende. Biragenda bigera aho urukiramende rwari rushinze, Bakame irarusimbuka. Inzovu irarusimbuka irarunera. Aha rero ku muntu waba adasobanukiwe icyo bita kunera, gusimbuka urukiramende ukarunera, bishobora kumvikana uko umuntu atabivuze cyangwa se mu mvugo idasobanutse, ariko kunera urukiramende ni kwa kundi umuntu asimbuka ntazimize ngo arurangize, mbese ngo ace hejuru ya kara gatambiko gatambitse ku mahango cyangwa se ku maguru abiri. Iyo wasimbukaga ntukazimize ngo urenge hejuru ugwa imbere, babyita kunera urukiramende. Inzovu irasimbuka irarunera. Bakame ibwira inzovu iti, uzi impamvu? Nayo mabuno yawe. None inama nakugira, zana nyakebe maze urebe ko utarusimbuka. Inzovu iremera. Bakame imaze kuyakeba isezerera inzovu irataha. Haciye iminsi ibiri inzovu itangira kuribwa iraceceka. Hashize ibyumweru bibiri inzovu imererwa nabi cyane. Nuko ituma impyisi kuri Bakame iti, genda umbwirire Bakame uti, amabuno ya baruzovu yaboze kandi yanze no kumera. Impyisi iragenda. Igeze kwa Bakame iti, umwami arantumye ngo amabuno ye yanze gushibuka, none yazane, kandi niba wanze ndagukandagira. Agakwavu kati, wa mugabo we baworoheje, ushira impumpu kandi ndafungura. Bakame izana inyama yo ku mabuno ya baruzovu. Impyisi irarya, irangije kurya ibaza Bakame iti, uhahira hehe wa kagabo we? Bakame iti, buretse ndajya kuhakwereka ngwino. Bigeze ku manga, Bakame ibwira impyisi iti, jya munsi ya kiriya gihuru, niwumva ikivuga ngo paka paka utege inkoro. Impyisi iremera. Ubwa mbere Bakame ihirika akabuye gatoya, impyisi iritaza. Ubwa kabiri Bakame yohereza ikibuye kinini, impyisi igiye gufata kiyimena inkoro, ifumbira umunaba. Bakame iraza irikorera ijya kubaga. Bukeye inzovu iranga iraremba, yohereza injangwe. Bakame yicura inkumbi. Inzovu yongera koherezayo imbwa, iyica akimpyisi n'injangwe. Noneho inzovu yohereza ingwe. Ingwe igezeyo iravuga iti, zana amabuno ya baruzovu, kandi niba wanze ndagutunga kurwara. Bakame iti, mbe wa mugabo we, ko ari gupfa nkaba ndi bupfe, waretse nkabanza nkafungura, nawe nkagufungurira tukabona tukagenda. Bakame izana akaguru k'imbwa, maze ngwe itamiyeho itangira kwirigata mu bwanwa. Iti, mbe wa kagabo we,
wandangiye uhahira nanjye nkajyayo. Bakame iti banza urye. Ingwe irangije kurya biragenda. Maze ujye munsi ya kiriya gihuru, nanjye ndajya haruguru, niwumva icyiza kivuga du uhigame, ariko niwumva icyiza kivuga paka paka utege inkoro. Ingwe iremera. Biragenda. Bakame iragenda ihirika akabuye gato, ingwe iritaza. Ubwa kabiri ihirika ikibuye kinini, ingwe iritegereze isanga ari ikibuye, irakizibukira irihwereza. Bakame ihageze iti aha, ngo yari amabunobuno y'abaruzovu. Irya yabarushisi, irya yabarujangwe n'abarubwa, none yabarugwe niyo yayinanira. Ibanga ingata irikorera. Igeze imbere, ingwe yishinga inzara mu mutwe. Bakame iti ariko umutwaro umeze ute? Iratura iraruhuka, irongera irikorera. Ingwe igeze imbere irongera yishinga inzara. Bakame iratura isubira mu ngata, irongera ishyira ku mutwe. Yigiye imbere, ingwe yishinga inzara nanone. Bakame imenya ko ingwe ari nzima. Bakame iragenda itararenga umutaru, ihura n'indi. Bakame irayibwira iti enda nyakira mwana wa. Indi irayakira, ikigeza ku mutwe, ingwe yikubita urwara. Bakame yikoreye ibwira nyir'umuzigo iti uru ruboho rwawe ni bwoko ki, ko numva rufite amahwa? Irongera iti enda subirana ibyawe. Bakame bene umuzigo irayisubiza iti nta mugabo usubira ku cyo yatanze, ijyanire wirire. Imaze kuvuga ityo, irigurukira iti nyamunsi ntiyapfuye. Nyamunsi ntiyapfuye nyamunsi ntiyapfuye ni ukwisinziriza. Nuko yiruka ubutarora inyuma. Aho bigereye aho, ingwe irasimbuka yitera hasi, ibwira Bakame bari bayikoreye iti gashahurwe sha, ntubona ko mwene wanyu aguhenze ubwenge? Nuko ayikubita urwara, nuko iyikubita urwara irayica, irayirya. Irangije iribwira iti yambwa yansize turashyira tubonane. Nuko iriruka isubira kwa Bakame yatumweho na Nzovu. Ihageze irahamagara ati yemwe kwa Bakame. Ibuze uyisubiza iti nikarahagera ka kavuna muheto. Nuko ingwe yinjira kwa Bakame, iricara iti karashyira kaze tubonane. Nuko Bakame iratinda irataha. Igeze imbere y'inzu yayo, yumva ifite ubwoba, irahamagara iti nzu yanjye, nzu yanjye. Imaze akanya yungamo iti iyi nzu yanjye ko najyaga nyihamagara ikanyitaba, ubu noneho yabaye iti. Yongeye guhamagara ubwa gatatu, ingwe irayitaba. Bakame yumvise iti kagubusa, inzu yitabye ryari? Nguko uko Bakame yarushije amayeri izo nyamaswa zose yariye. Zose yariye inzovu n'inturo n'intare, kandi yikura mu nzara z'ingwe ku mayeri. Sinjye wahera inzovu yemeye kubagwa, ngo irashaka kumenya gusimbuka urukiramende. Mugira amahoro bavandimwe. Kandi abakoze subscribe nkomeje kubashimira. Imana igikomeza kubaha umugisha. Njye mukanda subscribe dukomeze kubana. Njye mbagezaho iyi myandiko y'Ikinyarwanda iryoheye cyangwa se inyuza amatwi. Imana ikomeze kubarinda.